iyo ubona uzindutse mu gitondo wari umwana genda uri kumwe n'ababyeyi bawe ukajya kumva ukumva umuntu akubwiye ngo urajya he wa nzoka inzoka nawe ibaza umuntu muzindutse akakubwira ngo wa nzoka wa mututsi we icyo nshimira leta y'u Rwanda nuko ibintu by'ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa yarabiciye ariko hari ababifite mu mitima yabo abo rero ni ya mashereka bonse ya mashereka atazabavamo hahandi ujya guteka uri kumwe n'umwana ukamubwira ngo ntuzajye kwa kana kana abatutsi ibyo bintu rero byabaye mu kera uno musozi wacu yo hari umusozi hano ku mukingo ndi twarimo dutembera gutya inkotanyi zarageze inanga muri za 98 gutyo ntangije ari umusirikare twahuye ariko uvuka ni gataga ntangije ndamubwira ariko nta gisasu waba ufite byibura ngo ukubitira hariya muri nkinda hasi cyubike gutya nkinda dutangirire zero ati se kubera iki iriya nkinda uribe nabagome ati petit frère ati byihorire ibyo byihorire uzashira bigushire mu mutwe byihorire ntabwo navuga ngo ababyeyi bitwaye neza bareka gucuruza bagenzi babo ntabwo navuga ntabwo ababyeyi bitwaye neza cyane ndahera nko kuwitwa Teresa kwa Bruno ariwe uko bizaba Bruno ari umwarimu inyakabuye yobora n'ikigo cya nyakabuye mu by'ukuri yafashe umubyeyi mugenzi we n'abana be abana be yafashe umukobwa ikijya bwa mbere amushyira mu nzu baramufungirana aba umugore w'abahungu be ibyarangiye baje kubica babataburuye ahantu kwa rutembeza muri toilette rutembeza ubona yari umututsi ikindi cya kabiri arongera afata mama wabo amuhungiyeho ngo uwitwa Nyensi ngo aramufungiranye amushyize mu nzu ariko ntabwo yaretse kumucuruza mu by'ukuri uwo muntu 1945 yari ku musozi yambaye ubusa ariko avuye mu nzu yo kwa Bruno umva rero ko iyo ababyeyi bagira ubu muntu Teresa baragiriye neza uwo mugenzi we bakoze cyane duhaye ikaze abantu mwese mukunda ibiganiro byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda nyirizina ariko abakunda amateka agaruka kukumenya kuko uko genocide yakorewe abatutsi yagenze mugakunda n'amasomo dutanga yo kugira ngo ikibi nk'iki ishyano nk'iryo ricikaha ndetse n'ahandi kubera yuko twamaze kumva ububi bwa genocide yakorewe abatutsi n'ububi bw'ikibi turi mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo ku musozi wa Nkinda tugiye kuganira twumva ubuhamya bw'abaharokokeye twumva ubuhamya bw'abahabaye ni rwa rugendo ni bwa buryo dusangira kumva uko genocide yateguwe uko yagenze hanyuma tukaza gusoreza hamwe tugira tuti ntibizasubire ukundi bikaba umurage duha bato kugira ngo tuzagire u Rwanda ruzima ruzira kuzima reka mpere mu kwibwirana mwibwire abadukurikiye hanyuma munatubwire ahantu duherereye ni hehe cyangwa reka bigende biricya utubwire amazina yawe n'aho wavukiye ibindi ndahita mbikurikizaho dufashe aho turi kuganira kibe ikiganiro gikura kizamuka reka mpere iburyo bwanjye n'umbwire izina ndahita ndifata mu mutwe nitwa Niragire Maria navukiye ubundi hitwe impanga n'ubundi ni impanga hahoze ari komine Kigoma ariko habaye mu murenge wa Mukingo hakitwa Nyamazi mu karere ka Nyanza ubu nkaba ntuye ku musozi wa Nkinda ariko narokokeye mu Nyamazi Maria ngo narifashe Niragire Maria narifashe urakoze cyane nitwa Anita Rwabuhungu haba mvuka kuri uyu musozi wa Nkinda niho hari umuryango mugari wanje data wacu amasenge hari hatuye umuryango mugari ariko twe ababyeyi banjye bakaba batari bagituye hano kuri aha Nkinda bari batuye mu Nyamazi ni hano inyuma gatoya
ariko aha niho niwo musozi mvukaho niho nakuriye niho narerewe ni mu rugo ni mu rugo aha turi ni mu rugo tunahibona nko mu rugo murabibona ko ari ku rwibutso rubitse imibiri y'ababyeyi bacu abavandimwe ni mu rugo aha ni mu rugo tuhabona nko mu rugo nubwo hasenyutse basenya ariko aha niho mu rugo niho tugera twumva turishimye yego akoze murakoze nitwa Mutamuriza Florence abamvuka mu tugudu wa Remera kagari ka Mpanga mikoro yiyegereze mu murenge wa Mukingo yego ni hano uyu musozi turaturanye ni gukora ku gasozi kwa kurya hangaha nkaba narokokiye kuri uyu musozi ibyo byose naba mbizi bakaba ari abavandimwe yego ntabwo ndi buje kure ya yuko mumaze kutwibwira aha ni ku musozi wa Ntinda waruvuze no mu handi hitwe ni bari mu Nyamazi ndagenda mpafata gake gake uko biri kose uko genocide yagiye ikorwa na mateka abantu bose tuziranyeho tuzi abantu bahungiraga ahantu hose ashoboka kwera impamvu runaka uko muri batatu tugiye kubijwi rivugira imisozi nkingaya ni Ntinda gusa cyangwa dushobora no kugera hirya bitewe n'ukuntu ubwo najya ngo dufashe abantu twinjirane mu kiganiro turaguma hano kuri Ntinda gusa cyangwa tujya no kutundi dusozi ntabwo twaguma kuri Ntinda gusa kuko dufite n'imisozi dukikije hari Nyakabuye hari Rushoka hari Remera hari na Gatagara hakurya yacu ni imisozi yose yari ikikije kagasozi ka Ntinda ari nako gasozi navuga ko kari kakikijwe na bariyeri zigiye zishinze hafi iyo misozi mvuze yego reka mpere kuri Florence uko amateka y'u Rwanda bitwereka abantu bakuru babitubwira u Rwanda rwagize igihe cy'ubumwe cyane cyane ku ngoma y'abami ingoma ya cyami yavuyeho mu gihumbi 1961 repubulika ya mbere kuva icyo gihe kugeza aho kuri repubulika ya kabiri ya mbere yayobowe na Kayibanda ya kabiri yayoborwa na Habyarimana kugeza muri 1994 iriya myaka ya mbere kwa Kayibanda na Kaya na Habyarimana nta kintu cyo kubera kirimo ubumwe abantu bose barabizi ko aribwo bwacitse aribwo bigishije urwango aribwo rwose ibintu byagiye bidogera gahoro gahoro bigakura bikarinde bigeza aho umuntu wabyariranye n'undi muri batisimu abyuka akamwica wamugabiye wamushyingiye ababandanywe mu mandwa ibintu rwose bigacika ku buryo budasubirwaho abatutsi bakicwa mu 1994 urwo rugendo rwo gusenya ubumwe hari ikintu ubundi wawuzi cy'urukundo cy'ubumwe nk'ingero nk'ebyiri mu mibanire y'abahutu n'abatutsi aha muri kano gace wadutangira utubwira yerekeje natangira mbabwira ntabwo mu by'ukuri kubana n'umuhutu ntabwo twabanaga nk'umuntu navuga ngo tubanye neza ahubwo twabanaga kubera kuturusha nk'imbaraga wenda kuba wambwira uti ntereza kire niko navuga twabanye n'iwacu ariko guhera ubwo mu mashuri ntabwo twigaga neza kuko nibuka ko nagendaga nanjye nava ku ishuri nkaza mbaza iwacu bambaje ngo bahutu n'abatutsi nibajye hariya nkaza nkabaza iwacu se papa turi bwoko ki watubwiye ngo barashaka abahutu n'abatutsi turi bwoko ki noneho iwacu bakambwira ati genda ubabwire ngo turi abatutsi noneho nkagenda nkavuga ngo ndi umututsi nva ko nabaga ntazi wenda ngo mvuge ngo ni ukuvuga ngo umututsi numva ko nanjye ari amateka nabaga ndi mu ku bwirwa n'ababyeyi bambyara ariko nari nkabona mu by'ukuri ntabwo ayo mateka navuga ngo yagenze neza njyewe ikintu nabivugaho ni uko iby'amateka twari batoya ariko ntabwo twari tuzi ngo abahutu n'abatutsi ngo bapfaga iki icyo tuzi nk'uko mugenzi wanjye yabivuze nangira koko twajyaga kwiga ngo abana b'abatutsi nibahaguruke twabaga turi n'abakeya mu ishuri hari igihe wasangagamo ari nk'abana bane gusa cyangwa batatu
ubwo rero icyo navuga cyo nuko nzi ko wenda bashyingiranaga ariko je ku bwanjye bitewe n'ibikorwa nagiye mbona n'imibanire y'abantu uko babanaga barashyingiranye ariko je nkabona yuko imibanire yabo kubana byaramabura kindi ukavuga uti nubundi umukobwa wanjye yagiye hariya hantu ariko mu mibanire y'abantu ya buri munsi uko nabonaga imibanire yabo ukuntu yari imeze rimwe na rimwe babonaga abantu nk'insuzugurwa bakabasuzugura ukabona nta gaciro baho umuntu bakabona yuko nta gaciro ufite bo biyumvagamo ko bakomeye baremereye buri gihe babona nk'umuhungu uvuka kwa naka bakabona ko ari babatutsi b'insuzugurwa usibye ko imana yabaga yaragize neza rimwe na rimwe wenda tutari abakene cyane wabaga uraho wifashije ariko ukabona yuko nta gaciro baho umuntu rimwe na rimwe ubwo kubana nabo rero je nabonaga namabura kindi nyine kuko abantu bari barashyingiranye katugere kwa Anita ikibazo ndakigumisha ari kimwe yego akoze cyane nkuko bagenzi banjye babivuze muri iriya myaka rekaje wenda nge mbere gato mbere ya za nko muri za 80 wenda niho umuntu yaramaze guca ubwenge neza za 88 na kabiri aho ngakuzamuka kugeza muri za 90 niho umuntu yaramaze kugira ubwenge bwo kwibaza ati se ndi iki ndi he kubera iki habaho bino siko twakuze nibyo nk'ibyo bavugaga kujya ku ishuri kuduhagurutsa uri iki gye nariruka nkaga nkajya kwa data wacu wari umwarimu ari nawe utuye hepfa ha wari utuye hepfa ha nibuka ko babimbaje ndi mu mwaka wa kabiri ndiruka nkari igishaga hafa aho njya kumubaza nti bari bambaje ngo ndi iki ndumututsi cyangwa umuntu wavuze abatutsi bahaguruke sinamenye aho mpaguruka ibyo byari bimenyerewe ndumva n'imyaka yatubanjirije mbere ariko byari bimeze ariko impamvu mvuze ngo tuvuge wenda mbere y'iyo myaka aho gato ya muri za 82 na 4 hari ibyo twabonaga nk'abantu twari tumaze kuba inkumi abandi ari abasore bitari byiza ntatanga nk'urugero hari nka musaza wanjye witwa Karangwa Kasiyane yabaga i Kigali aza gutaha agera ku gasantre twaciyeho hariya kuri Progrès asangira n'inzoga n'abandi baturanye bari aho ngaho ariko biratangaje ko yatashye atahana n'umugabo witwa Mugenzi Yesaya n'ubariho yanakoze genocide aza gufungurwa nyuma patashye bageze mu nzira mutera icyuma aho ni muri za 84 bumva ko ari kera ariko ababyeyi bacu bari imfura kamvuge ko bari imfura nibuka ko icyo gihe nubwo nari muto wenda nubwo ntari muto cyane ariko nibuka ko imiryango yabigiyemo baravuga ngo buriya yari yasinze buriya ntiyabishakaga birarangira ndumva yarafunzwe gahe gato cyane arafungurwa ariko ikigaragara nuko muri iyo myaka hari ibintu hari ibimenyetso wenda abacu batabashije kumenya ngo birerekeza ariko hari ibimenyetso bitari byiza gufungwa bya hato na hato ugasanga abasaza bacu bari i Kigali barabafunga hake na hake ejo bakabafungura ejo ndukumva undi yafunzwe mbona rero muri iriya myaka jye navuga ko hari utumenyetso twerekana ko hari ikintu bo bategura nubwo benshi batari bakamenya ikiriho mbere yaho ni muri leta zo kwa Kayibanda naho hari ibyatambutse hari byinshi bitagenze neza ntekereza ko rero genocide yabaye bari barayiteguye iyo ugendeye ku bintu byabaga muri iyo myaka ubona ko hari ikintu bateguraga bo bari bazi ariko nibaza ko ababyeyi bacu batigeze bamenya eka ngere kwa France muri mbere ya 94 imyaka neka twe kugira aho duheraho dusubira inyuma ni iki kintu kikibazo wabonye n'ubwenge wari ufite haba muri 93 haba muri 90 haba muri 89 mu ishuri ku musore wakurambagije se mu rugi wanyu mu muryango ukabona kirakubangamiye ukavuga uti kuki ibi bintu biri kutubaho kuki ntawe uturenganura
Yewe rero ikintu na nabashije kubona rwose nkabona ko mu bwenge kimbangamiye koko no kuba navuze nkabona baradutera amabuye turi mu rugo. Noneho wajya mu nzu watangira kujya mu nzu ukumva amabuye aravuze hejuru y'inzu. Wahamagara umuturanyi nawe ukumva nawe bamwugarije amabuye n'umusaza twari duturanye nawe ntibatuma asohoka. Noneho tugahera mu gihirahiro bakajya bavuga ngo ni musaza wanjye ngo uradutera amabuye. Yakoraga igatagara ariko mu by'ukuri ntabwo ari watuvuzaga amabuye. Bumva ko bayateguraga ari bamwe bateguraga ibintu bya jenoside. Noneho bakajya bavuga rero ngo turitakisha. Ikindi kandi cya kabiri ni uwo musaza wanjye bahise bafunga. Bamufunze maze kuba mukuru muri 93 gutyo cyangwa na kabiri niho bamufunze. Noneho tukajya tubaza icyo bamufungiye bakavuga ngo ni ikitso cy'inkotanyi. Icyo ni cyo kintu rero nabonye maze gusobanukirwa maze kumenya ubwenge mbona ni ikintu gitandukanye n'ibintu ikintu kibi cyane. Murakoze cyane ngira ngo murabona ko ikiganiro twungutse undi mubyeyi yikomeza nawe tuganire. Hanyuma ubukana bwa jenoside muri kano gace twajemo nyirizina haduhagaze kuri uyu musozi wa Nkinda n'ahandi hakikije bamaze kutubwira dusangire koko ubwo bukana bwa jenoside. Hanyuma tuze no gusatira cya gice gisoza tuvuga tuti ikibi gitsindwe burundu mu Rwanda ndetse n'ahandi ribisomo turagabato abato nabo babitora umugendo bibe umurage mwiza. Reka mbere yuko dukomeza twakire uyu mubyeyi uhageze atwibwire hanyuma dukomeze iki kiganiro. Nitwa Nkuru Nziza Vena abandi mwene Kabayiza Sharire aba abasaza bakira mwitaganya muri nyamaze. Ubukana rero bwa jenoside inahangaha jenoside yabaye inabyita kuba yarengeje urugero. Yabaye turi abana ntabwo twari bato cyane ariko twari dukuze. Jenoside itangira mu mizi ya mbere yatangiye tubona baza bashimuta inka bazitwara baziba bazirya biza kugeraho bwa nyuma na nyuma rwose noneho bijya mu mizi batangira kutwica. Batwiciye ababyeyi twicira abavandimwe ari umuntu bacu bakuru bacu. Jenoside inahangaha hano muri aka kuri aka gasozi kacu kano bakita gasozi ka Nkinda yari ikomeye cyane. Naho ngira ngo tuze kugana nyirizina twaze twibaza tutese ubundi koko ariko nta nubwo ari n'ikibazo twibajije niko kuri. Ntabwo abantu babyutse mu gitondo ngo umuntu ahita azana umuhora guteme ahubwo habaho kubanza no kubyigishwa kugira ngo n'inshuti yawe igire igihe cyo kuguhinduka koko barabibatoje. Ariko turavuga tuti ntiduhera hafi aha kugira ngo n'abatoya bagire isomo bumva ryo kwanga ikibi kuko iyo umuntu amaze igihe kwigisha ikibi hari igihe kigena kikakujyamo. Ikibi cyigishijwe igihe kirekire hari igihe bagira ngo ni cyiza. Ahubwo nka Venal reka nkubaze ubundi harya wavutse ryari? Wavutse muri 82. Nani na kabiri ntabwo ari kera cyane. Nani kabiri 90 afite 8 90 na kwangu jenoside yabaye niga mu mwaka wa kabiri primaire. Reka mfatire ku myaka yawe. Hari ikintu uzi kigize kibangamira umuryango wawe ubona ko kuko hari harimo ikintu cyitotezwa ukavuga uti iki kintu kigize kubangamira umuryango wanjye mbere 94 biranyobera birancanga? Icyo kintu kirahari burya iyo ubayeho ukaba uri kumwe n'ababyeyi bawe ukumva waba ugiye nko kuvoma ahantu ho ku mazi kuri kwikano ukumva abana bakuruta baratanye ati dore umwana wo kwa kanaka. Icyo rero gihita kigaragaza yuko hari akantu bishya bishyira ejo bundi hazaza. Jenoside ubwa mbere aho ngaho warumbajije data uko yabayeho n'abandi basaza twari turi kumwe hajyaga kumva ukajya kumva uti uyu munsi baraza kudusahura byanze bikunze.
abasaza akagira nubwo rwose birarira bakajya ku gasozi bakarara ku gasozi igitero kikaza gutyo kigashimuta nimba utirarire kigatwara nk'inka gutyo kikagenda mu bikorwa bisanzwe ugasanga abasaza barabangamirwa ho gakeye ari kukora ku bya bitarakara cyane ntabwo ntibibe byakara cyane ariko muri rusange yagiye byagiye biza gahoro gahoro biza gahoro gahoro kugeza ubwo ubona wowe mwana utakisanzwe mu bandi bantu reka nsubire hakurya kwa Maria twari tukiri kuri iyo ngingo n'ubundi y'ibintu byagaragazaga ko ikibi kirimo kiganze cyiza byanatumye jenoside yakorewe abatutsi iza rwose abatutsi basaga miliyoni bakicwa reka tugarukiye kuri Maria wari kutubwira ibindi bibazo bigize ubona ukiri mutoya hakabamo abana bagira amanota meza bakiga tukajya mu bizami nk'abandi tutarabaswa cyane ku buryo twajya mu binyuma pe wajya kubona ugashiduka umwana yarasigaye inyuma haragiye kwiga abana bo kwa naka kandi arabaswa tugasigara kandi harimo abana bari bazi ubwenge iyo ngingo ikaba yaratumaga umuntu yicuza akavuga atari ku bundi ubu kuki nk'ubu ngubu twebwe kuki abana bacu batiga iyo ngingo igatuma yakwicuza noneho cyane cyane aho twaboneye yuko rwose bashyira abantu inyuma cyane ijoro rimwe jenoside yari maze iminsi ibaye ijoro rimwe kandi abo mwashyingiye murakoze nibwo umuntu yavuze ati koko nibwo wasubizaga ibitekerezo inyuma ukibuka bya bitekerezo twajyaga tugira nka kera ukavuga utari ku bundi kuba utekereza ko abantu muba mwaranashyingiranye ariko ukabura uwagutabara urugo rukaba rwari rufite abahungu barenga nk'abatandatu ariko bakabica bakabarangiza ukavuga uti twacumuye iki mu iyi leta ku buryo abantu bose bapfa bakarangira nta n'uruhinja na rumwe rwanarokoka basi aho ngaho niho hatumye dutekereza yuko rwose bimye abantu agaciro ikiremwa muntu cyitwa tutsi bakakima agaciro bakabona yuko hari tutarengwa tugatekereza tuti ubu koko hari igihe twicuzaga tukavuga tuti ubu natwe hari ubwo twabona ikindi gihe cy'umudendeze tukongera tukagira agaciro kuko hari igihe abantu bagiye mu kazitiro wanasohoka bakakuvugira izinduru wajya ku muturanyi na wa muhutu waguhishe nawe bakamusohora bakamusakiza bati wabitse inyenzi reka twinjire mu burezi tujye kwa Anita dukora agasesengura gatoya tujye tunambuka tugere muri 94 nyirizina mu burezi hari ahantu hagaragaye ivangura cyangwa se ibangamirwa precisoma nyirizina hano muri Nyanza no muri aka gasozi turiho kuko niho twaje akoze cyane ku burezi banza ari naho dukwiye gutinda kuko niho twapfiriye kare twakuze dusanga ari basaza bacu bakuru ari bakuru bacu ntawize atari uko ari abaswa cyangwa se ugasanga n'uwize baragiye wenda bamujugunya nko mu bwarimu cyangwa se ugasanga abandi baba bashyize mu gipadiri ariko atari uko ari abaswa ko byabaga byahereye hasi hamwe twavugaga ko mwicaraga mu ishuri bagahagurutsa batutse muhaguruke batumwicare ugasanga n'umwana akuze afite ikintu kimubangamira aho ngaho mu ishuri noneho byagera igihe cy'ibizami kandi ubibona ko rwose ari abana batakurusha batatsinda mu ishuri tukakora ibizami nk'abandi ariko igihe cyo gusohora amanota ukazasanga abana b'abatutsi kuko muri za ngo z'abatutsi nta n'umwe ugeze atsinda kuri aka gasozi byageze naho noneho ababyeyi babibona kandi si uko batabibona kuko nuko wenda bwari ubushobozi nibwo bashyizeho kiriya kigo cy'i Nyanza cyitwa Espanya kugira ngo byibuze abana b'abatutsi babone ahantu bagana babone aho berekeza buriya abantu bize muri iriya myaka bose uzasanga kenshi muri kino gice baraciye muri Espanya kuko ni ryo shuri ry'ababyeyi abatutsi bishyize hamwe baravuga bati reka dushyireho ishuri turebe ko abana bacu bazajya bagira ahantu
bajya kwiga ariko mu mashuri ya leta nta numwe wabonaga cyokora wajya kwitegereza ugasanga wenda abajya mu iseminari barashyiramo abatutsi mu bwarimu ugasanga bagiye barimo nko kuri uyu musozi wacu ndumva twari dufiteho rwose abarimu basaza benshi bari abarimu abahungu baba ari abarimu ariko ugasanga nta kindi bamwemerera kwiga ibyo bya ngira ngo byagiye bitugiraho n'ingaruka nyuma yo gusanga nyine twarakuze bamwe barize abandi barize nabi abandi bataranize rwose kukira abana rero n'uburezi kuri aka gasozi ndetse no mu nkengero zako twagiraga n'umuntu mubi cyane witwaga ko bizaba Bruno nawe ari inspecteur niwe muntu washyiraga mu ishuri abashaka onye yanapfuye mbere gato ngira muri za 92 ariko abana be basigaranye bari baronse icyo kintu ni nabo bamaze uyu musozi wose kukirabana n'uburezi twaradindijwe cyane atari uko twarabaswa ahubwo ari system yabikora guko ibishaka reka mbaze Florence muri 94 genocide itangira wari wabaga mu rugo iwanyu wari warashatse byari bimeze bite 94 genocide itangira byari bimeze bite koze genocide itangira nari mu rugo iwacu nubu niho ndi yatangiye ndi mu rugo iwacu irangira nabwo ndi mu rugo iwacu amateka yayo itangira nari ndi mu rugo ngiye kubona mbona nari mfite nyogokuru ambwira ati mwana wa uyu munsi ndashaka isombe noneho ndi mu rugo ndimo kumushakira isombe kuko ndi mu kuyisekura mbona umugabo aturutse Remera ashoreye inka yitwaga Jone amaze kuzishorera yazishoreye ambwira ati se shati ntabwo uzakabaye ntiwe ntabwo mbizi ambwira ati ndimo ndacikisha inka zanjye zo kuribwa n'ababaji yarazizanye zishyira hano mu rugo rw'umugabo witwa Zirabika arambwira ati nawe niba ubishoboye igendere bagiye kutwica noneho ndangije ndongera mu kandi kanya harongera haza umugabo witwa Paul wo kwa Kampayana arambwira ati hano hepfo harimo akayira ntikarahari arangira arambwira ati ntimugire ngo ngiye kubacira ibitoki ndimo ndigendera noneho usibye mu by'ukuri koko kubivuga ni ibintu bitoroshye noneho ngiye kubona mbona aragiye amaze kugenda manuka mu rutoki noneho nanjye mpita ninjira mu nzu mbwira umukecuru ari nyogokuru twarabanaga ntibanditse ko bambwiye ngo abantu bagiye kubica nibyo koko arambwira ati arampumuriza ariko ampumuriza mbona nanjye ari ibintu bikomeye ubwo mpita nzamuka njya ruguru twari duturanye na papa mbwira mama nti baravuze ngo bagiye kwica abantu none duhunge ntambwira ati humura ugumye aha ngaha ntabwo nicaye ntabwo yasombe nongeye kuyisekura nahise ncika intege nanjye ndahagara mbona abantu barirukanse bamaze kwiruka natwe muri uwo mugoroba papa yari yagiye ku kazi nta wari uhari yakoraga igatagara noneho turangije turagenda twicara ku irembo ubwo nahise ngira ubwoba maze kugira ubwoba ariko iwacu bakampumuriza bakaba bati humura nta kintu uba noneho ndangije maze kubona bigenze uko nguko ntabwo nongeye no mu nzu sinasubiyemo nahise nanjye nkurikira ba bandi turagenda mu kanya ngiye kubona mbona abandi baraje hamanutse ikindi gitero cy'abandi bantu benshi nanone bari mu guhunga bambwira ati uracyari hano reka duhunge twarahunze koko muri iryo joro twaraye mu rutoki hano hantu mu rutoki rwa hano inkinda ku musozi wa Nkinda kwa hano kwa Kayitani cyangwa kwa Dani ruva ariho niho twaraye noneho tugiye twumva baratatse ngo nimungarurire inka inka zanjye barazitwaye noneho mbwira abo twari turi kumwe ndavuga nti abo ni abantu bagiye iwacu ngiye kubona mbona umuriro urimo uraka aho hakurya kwa ba Matayo mbona umuriro urimo uragurumana ndavuga nti yoni dore barimo baratwika twari turi kumwe n'umumama wari urwaje akana gripe erika itesi opa nta bwoba yari yavuye igatagara nawe araza turarana mu rutoki n'akana bwarakeye tugeze iwacu dusanga bahashenye
ubwo duhura na papa mu gitondo atubwiye ati muvuye hehe tutitwaraye mu rutoki tugiye kubona tubona ikindi gitero kiragarutse ntabwo kubyo gihe twongeye gusubira mu rugo twese twirukanka tudufata umusozi tugenda ariko mu by'ukuri gusubira muri ayo mateka ni ibintu ubona bibabaje gusa ariko ubundi tutabisubiyemo ntabwo n'abantu bato bazabyiruka ngo bamenye ibyo bintu ko byabayeho noneho turangije kuko byagenze bahise bafata inka nizo bahise barya mu ikubitiro rya mbere umugabo witwa Sinapolo yasazishorerera rimwe amaze kuzijyana barangije hashize iminsi nta n'umunsi wigeze ushira baraza baza bahita babwira mama ngo umugabo wawe ari hehe arabwira ngo baramwishe arangira avuga ati n'agakinjiro kagahungu kawe kari karimo n'agakinjiro kose yabaga i Kigali twakogeje nimwe dusigaje tuje guhiga twahise twigendera nta wigeze yongera kuvuga ngo tusubire mu rugo bakagerageza kuduhumuriza ariko bikaba iby'ubusa ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ibintu bya jenoside kuko ni ibintu biba biteye ubwoba kubivugura bivuga ukumva kubivuga ntibyoroshye reka twunganirwe n'undi ni urugendo rugenda rufatanya na mugani ntibabyoroshye reka ngere kwa Vena hano kuri uyu musozi wa Nkinda n'ahandi hazengurutse uyu musozi ku itariki 6 indege yahanutse cyangwa kuri 7 bukeye iyi misozi hacuze iki byagenze bite iyi misozi rero reka ngaruke inyuma gatoya kuri jenoside itangira yarateguwe inahangaha barayiteguye hari hari abantu bitwaga navuga bakizigenza babo bagiraga gutyo ukabona bakoze utugurupe akagurupe ukuntu yewe nabaga nibi ndi mu rugo ndagiye izo nka ariko data yatahuka nimugoroba akabwira mama ati ariko rwose ibintu byakomeye mama ati se bimeze bite ati ibintu byakomeye hari amanama hari amake hari umusaza witwaga Petero papa agahita ajya kuri uwo musaza Petero akamubwira ati ko ndeba abantu bari kugira gukora ubunama bimeze bite Petero ati nyamara biriya bintu aho bishya bishyira ni ukutumarira abana ngiye reka mvuga abana kuko bo ntibivugaga baravugaga ati ni ukutumarira abana nubwo ngubwo twabaga turi muri iyo jenoside umubyeyi wawe yarakurebaga gutya akakubwira ikimbabaje ni uko ugiye kwicwa n'ubworo ni ukubura amata ya mata bagukamiraga kubera iki kubera za nka babaga bariye bagiye kutwicirisiriza abana ubworo noneho rero icyo warumbajije uno musozi wacu naha ubu hari agasozi ngenya mvuga ngo hari umusozi w'umwihariko uyu musozi wacu wa Nkinda ugeze nahangaha hano ku mukingo ahangaha aha hatwegereye aha ukagira n'iyi Remera ahangaha ukagira n'iyi Karambira ahangaha naho inyuma aho bita za Nyamaza hapfuye abatutsi benshi n'inaha hano muri Nkinda uko hari ukuntu njya mbwira umuntu ariko nimba bashaka kumenya amateka bazaje tukabereka tukabazengurutsa tukabereka kuko ubu ngubu uno mu mama ni nka mushiki wanjye yajyaga nsaba gutanga ubuhamya mubaze ngo inkamuga nti ntago bishoboka n'ubu ngubu hari ibyo nshobora kutavuga ngiye kuko ni inzira y'umusaraba nini cyane kuko iyo ubona uzindutse mu gitondo wari umwana genda uri kumwe n'ababyeyi bawe ukajya kumva umuntu akubwiye ngo urajya he wanzokaho inzoka nawe ibaza umuntu muzindutse akakubwira ngo wanzokaho wamututsi we icyo nshimira leta y'u Rwanda ni uko
ibintu by'ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa yarabiciye ariko harabo bifite mu mitima yabo abo rero ni ya mashereka bonse ya mashereka atazabavamo ha handi ujya guteka uri kumwe n'umwana ukamubwira ngo ntuzage kwa kanaka n'abatutsi ibyo bintu rero byabaye mu kera uno musozi wacu yo hari ubwo nari umwana nari intambara irangiye hari umusozi hano ku mukingo ndi twarimo dutembera gutya inkotanyi zarageze intanga muri za 98 gutyo ntangije ari umusirikare twahuye ariko uvuka ni gataga ntangije ndamubwira nti ariko nta gisasu waba ufite byibura ngo ukubitira hariya muri nkinda hasi cyubike gutya nkinda dutangirire zero ati se kubera iki iriya nkinda uribe nabagome ati petit frère ati byihorire ibyo byihorire uzashira bigushire mu mutwe byihorire kubera iki hano hantu naba ngaba ubona duturanye nabo twe turi kumwe gutya njya nicira gutya nkavuga nti ariko hawi kuvuga ngo umubyeyi abonye umwana nk'uwo ngo aramugaburiye aramubwiye ati ngwino mwana wanjye burya agasozi yo aka gasozi kacu n'akandi kose yo kaza kuba gafite urukundo bya bintu batabitangiye kuva kera n'ukuri nta muntu wari gupfa kubera iki abasaza bacu barabanje bagera batya navuga ati aho kugira ngo baturire inka baze badusahure muze dukore natwe dukore intuza kuri iyo tariki ya mbere rero ugikubita bavuga ngo Habyarimana arapfuye baravuze hari harimo abasaza bitwaga ba Petero ba papa abandi baturutse hirya no hino muze duhagarare hano mu butare turinde ingo zacu turinde inka zacu ati kuko nibyo bagambiriye kuturira inka muze twirinde nk'umuhumure nta kibazo kuko bari bazi ko ari bya bihe bya kera bazaga bagakubita akantu bagatwara inka bagasahura bakigendera ariko ntibamenye yuko wa mugambi wo kununuho wo gutsemba noneho wagize gute bawushyize no mu bikorwa noneho abasaza umusaza umwe arababwira ati ariko mwari muzi n'ibindi muzi ko n'imihoro yacyashwe baratwica manaturire n'inka ati ubu byakomeye iyo tariki ubwo hari nka saa 12 n'igice baravuga bati ku cyuzi batangiye kwica abatutsi hano ku cyuzi ngo na za Nyamagana ubwo nibwo musa papa abandi nabo ubwo bakwimishwa ro baragiye ba data wacu abo basaza bose baragiye papa we nta kindi yakoze yafashe inka zacu adushyira imbere na mama na barumuna wanjye na murumuna wanjye na bakuru wanjye atujyana hano mu gishanga ati mubemo hano nanjye nzabarindira umutekano babandi rero bagiye bwa mbere barishwe bagiye bahura na babandi bagize gute biteguye wa mugambi bari bawufite guhera kera bagiye bawucura ariko none abasaza bacu bakaba bicaye bazi yuko ariko akundi bazaga bagakubita bagahungira muri za kiliziya ntihagire ikintu baba ariko za kiliziya bagiyemo harapfuye wahungiye ku muturanyi bakaza bakagukora cyangwa bakagutanga bakakwica mu by'ukuri muri rusange uno musozi iyi ngiyi duturanye yari amarira yari imiborogo kuko burya iyo ujya kumva ngo umusozi baraje bafasha urugo rwose baratsembye nta mwana usigaye nta kigisigaye yari imiborogo cyane Sevena ndakumva nagiye numva ku mateka ahandi nabanje kuganira naho ariko hano muri Nyanza y'ubu ngubu bakavuga bati wasangaga hari nk'ahantu haturuka igitero bakavuga bati igitero cyahana bati igitero cyahana cyari ishyano abantu abatutsi bicuye muri ino misozi ibitero byabaga ari umuturanyi ku muturanyi cyangwa hari ahantu habaga hari imitwe kabisa bavuga bati intera hamwe zahanaha zari danje ubwo ni ukuvuga ngo burya abantu iyo bamaze gupanga operasiyo iyo yose harimo abo bita bakize igenzi baba bari aho inahanga y'iwacu inyinda ahangaha navuga ko batari bakomeye cyane basabaga bahabwaga imisada n'abandi baturutse ahandi hari abo hano mu Nyamazi
harawo bitaga ngo abatazi hano mu hano mu mbaraga sano mu gihisa hanga hano ibyo bitero byazaga bije noneho bije gukubura nko gukubura abo baba ndi bananiwe abo babuze nibo bazaga baje kujya gute kurangiza urugero ruri hafi ari umusaza data wacu hariya yabayeho araza intambara irajya arwaraga iki yagiraga ikibazo cyo munda arwara munda yarwaraga munda umusaza arangije turahura ari mu gitondo ati mwana wa nti ati abana banjye babishe babamaze ati noneho ngiyewe nanjye munda haranyishe igisigaye ngiyewe ndijyanye banyice hanyije ndavuga ni se nabandi twe turi ese ugiye he nge ndijyanye bamusubiza babashije kumusubizayo ariko bwa nyuma yaje gutusha gato baramubona baramujyana njyana kuri bariyeri yari iri hara hepfo ahahurira n'imodoka yaba y'umuntu wari umuntu wari ufite imodoka w'umubatazi byo zina ndumva na riri kuncaho gatoya ngo vise yari vise arasa aje ahahurira n'uwo musaza hangije aho gatari kundi abasaza nk'aba ngaba baracyabaho uwo musaza baramufashe bamwica bamukebye ijosi bamukebye ijosi gutya ikindi nkubwira ko bahabagaho umusada bigeze umunsi umwe kudukusanya turi abana abakobwa abahungu baradukusanya badushyira kuri bariyeri yari iri hariya iwacu baravuga ngo ni murindira imodoka yabari yo mu gihisi bavugaga mu batazi ngo mu mbaragasa ni muririndire iza iraza ibajyane mu kubata muri nyabarongo amahirwe twagize twagiye kumva twumva baratubwiye ngo ya modoka yapfuye ngo ni muwe mubaretse ngo batahe ngo ejo muzongere mu bashake tugeze amahirwe batubwiye ati ngaho ni mutahe ejo tuzongera tuze kubatwara tuti murakoze turagenda ubwo turindira yuko tuzagira gute tuzaza ariko ibyo bitero bituruka aha ubundi gitero kibi cyaturukaga aha ikindi kigaturuka iyi nyamazi yahangaha reka twumve n'abandi batwunganire kuri itangira rya jenoside muri kano gace n'iyi misozi ku itariki eshatu nimugoroba indege yahanutse no kuri zirindwi iyo ntangiriro iyi misozi byagenze bite yego ashaka kubanza kunganira Venanti ku birebana n'ibitero byagabwaga kuri uyu musozi aho byabaga biturutse kandi bikomeye abona uyu musozi ukikijwe na Gatagara Mukingo Remera ahitwa Rushoka Nyamazi no hakurya za Karambi ibitero bya aho mvuze ni ukuvuga ngo aka gasozi kari gafite bariyeri enye zikomeye ariko ubwo ntituvuze twa tubariyeri duto dutoya hari bariyeri yari hepfo ahangaha muri Busogwe hari indi bariyeri yari hano kuri Progre hari indi bariyeri yari hano mu Ikatiro naundi ni hano hasi uyu musozi zari bariyeri zikomeye ariko igitero gikomeye cyaturukaga ahantu bita mu batazi abatazi bari abantu babaga inka ari naho havuka ngonzi gimfura Vincent nibaza ko ubu ngubu bari muri Amerika cyangwa se ndumva agomba kuba ari hari yigeze kuba ari zamara ariko ndumva ubu yarageze Amerika hakaba ikindi gitero cyabaga gikomeye cyaturukaga hariya ku mukingo hakaba ikindi cyaturukaga Gatagara hari umuyobozi w'ikigo witwaga Kagwa wari mubi cyane nawe warasanse bizaga ku buryo bukomeye hakaba ari undi musozi ukomeye cyane wari mubi cyane hakurya aho bita Munyamazi aho rero ni imisozi yose yavagamo ibitero bikomeye byose bikaza bije kurimbura abantu bari batuye kuri uyu musozi wa Nkinda irango ku birebana n'itariki ya gatatu n'iya karindwi wenda kuva aho indege Habyarimana igwiriye sinari ndi kuri uyu musozi ariko Florence yadufashe reka Maria dufashe murakoze
iyo tariki rwose giyeho nyizi cyane kandi ndanayibuka cyane inyibutsa byinshi. Nari ndi kumwe na musaza wanjye witwa Ivaristi, tugiye kumva twumva ko batangaje yuko ngo imodoka ya Habyarimana nani indege bayihanuye ngo ihiye. Abantu barasakuza, hari ahantu umunyamazi yacururizaga yari afite akabutike, niho yacururizaga yarabangikanye n'abandi n'umuhungu witwa Filipo witwa Gagerisomo. Ubwo barasakuza, abantu barasakuza ngo Habyarimana yapfuye, icyuka kibi gitangira kuza mu bantu. Ubwo muri iryo joro nibwo hari umwana wa musaza wanjye wajyaga ajya kumurazayo, twamuhaye ibiryo ngo amushyire kuko yamugemuriraga ninjoro. Tugiye kubona ariko nsubiye inyuma gato ngo mu iryo joro uwo muhungu yaraye apakurura butike ye ayijyana mu rugo, ntiyamenye uko byagenze kuko twebwe nta kintu twari tuzi. Ahubwo uwo munsi indege bayihanuye nibwo twahaye uwo mwana w'umuhungu w'umwisengeneza wanjye wajya kujya kumuraza witwa Gasharire. Tugiye kubona tubona nabo bazamukanye amakarito, bageze mu rugo noneho turabakingurira arakomanga, tubona ibiryo barabigaruye, tubona bagaruye n'amakarito. Tutese ko muje bimeze gute? Ati hehe, ati mwebwe ntimuzakabaye. Ati nabonye Gerusomo apakurura ibintu, ati ngiye simenye uko byagenze. Ati ndabona ntazi ukuntu ku muhanda epfiriya bimeze. Ati ndabona ntazi ukuntu bimeze atuva. Ubwo muri ako ka mwanya akimara gutura ikarito, hari muhungu mubyara wanjye wa Masenge bari batuye inyuma y'aka gasozi, batuye muri Karambi, uwitwaga Karori. Tugiye kubona tubona araje, hari n'inkoni. Tutese kugenda ninjoro Karo? Ati mwebwe ntimuza kabaye. Tutese byagenze bite? Tutisharira ajyanye ibiryo ku muhanda. Tugiye kubona tubona bazamukanye amakarito, ngo ibintu byakomeye. Ubundi ni ibiki? Ati wacu muri Rubaga, bahitaga Rubaga bari batarahita Karambi. Ati urumva abantu basakuza, ati ibintu birimwe birayogayoga, ati barimwe baravuga ngo bagiye kurya inka, ati barimwe baravuga ngo ahubwo n'abantu bazapfa. Araza abwira ababyara be, abwira uwitwa Manweri kuko we yararaga mu rugo, ati ubundi mwebwe mwaje? Ati natwe tukwitabara. Noneho baramubwira bati se Karo, tuzitabara dute? Tugira iki? Ubuse tuzitabara tuzashingira kuki? Karo ati mufate inkoni. Ati mufate inkoni, natwe nibaza kuturwanya natwe tuzitabare. Noneho ubwo basubira ku muhanda bajya gupangurura ibintu uwo muhungu yacuruzaga, babimaramo babishyiraho mu rugo. Ndibaza ko hari ku wa kane. Noneho bukeye ku wa gatanu ubwo babwiye Karori bati rero Karori, wowe genda uryame, ejo tuzumva impumeko y'urwo rusaku rw'abantu twumve aho bishyira bishyira. Hari ku wa gatanu hari umwana wa mukuru wanjye wari urwaye yatezaga inshinge igatagara, njyewe ndamuheka, yari umwana wonkaga, njya kumuteza urushinge rw'ikigoroba kwa muganga. Ngeze igatagara niho namenyeye ko ibintu byakaze. Nari ndi kumwe na muramu wanjye tubona udukipe, tukabona abantu bari n'udukipe, tukabona abantu baricaye, ukabona abantu barongorerana. Noneho harimo umugabo wari uzwi cyane witwaga Nkusi, wari ucitse amaguru utageraga amaguru, tukabona abantu bari n'amakipe, tukabona ba Nkusi nabo bari ukwabo. Noneho turamanuka tugeze kuri Busogwe, dukubitana n'abantu benshi bavuye mu Ruhango. Noneho mukuru w'uwo Karori witwaga Gasarabwe, nawe mubyara wanjye, yacururizaga mu Ruhango. Noneho baratubwira, umwe aravuga ngo ariko ubundi ngo kwa Gasarabwe ntituragerayo. Undi aramubwira ati ubwo twari tugeze kuri Busogwe, undi aramubwira ati aka gahanda karita katugezayo. Noneho mpita mvuga ngo ariko igatagara ibintu byaraye bibaye iwacu, Ivarisite yapakuruye ibintu, none Karori nawe yaraje nimugoroba ngo ibintu birakaze, none tugeze n'igatagara dusanze amakipe, ubundi ibi bintu birahaka iki? Ubwo hari ku wa gatanu turagenda tugeze aho kwa mukuru wanjye, tugiye kubona urabona ko ni nk'ibintu bari barateguye kuko byari byaragose impande zose. Mu gihe nururukije uwo mwana nari mvuye guteza urushinge, tubona abantu benshi baturutse za Gitwe buzuye umuhanda,
za nyakabuye noneho batangiye gutwika urugo rwo kwa Gashongore tubonera urahiye tubona inyakabuye muriro urimo uragurumana nibwo twahise mukuru wanjye nibwo yahise ambwira ati ati ibintu birakaze noneho sinzi ko abantu babaho ubwo nibwo twahise tubona yuko rwose jone kwica abantu noneho babiteguye nicyo nzi ko iyo tariki rwose wabonaga ko ibintu babiteguye barangije babishyira no mu bikorwa ariko twebwe byaradutunguye nta n'ikintu twari tuzi Mari komerezaho yego byakaze gute abantu abatutsi bicuye he hano muri ino misozi byagenze bite inkotanyi zagize hano abantu baricuye he byaragenze bite ubundi bahise ubwo uwo munsi hari kuwa gatanu bukeye ku isabato amabariyeri yose noneho yarahari nkuko uyu muvandimwe Anita yabivuze munyamazi niba hari abantu bari bazi kwica ni ku musozi twari tuvukaho nkuko natangiye mbikubwira twebwe twari tuzi ko twashyingiranye nta n'uzatinyuka kutwica noneho hari bariyeri yari iri ku muhanda hari bariyeri yari iri ku rusengero rw'abadivantiste hariya ni naho abantu benshi imbaga nyamwinshi ababyeyi bacu ababyeyi ba hano mu ikatiro kuri Progeri kuri Busogwe aho hose hari bariyeri noneho iyo bariyeri yo ku rusengero yafatanyaga niyo ku muhanda yahitwa ku muhanda munyamaze niya hamwe aho haberaga inama y'abazicwa n'abasigaye ubwo rero kuba basaza bacu ababyeyi bacu nkuko twatangiye tukubwira ko twari twarashyingiranye ntabwo twari tuzi yuko batinyuka gufata umuhoro ngo babe bakwica abaturanyi babo nkuko nabikubwiye ko twashyingiranye ubwo rero basaza bacu ntano aho babashaga kujya kuvuga ngo bajye kwihisha ni mu misozi bahungiragaho hose bakabagota bababuza uburyo nta hantu babonye babasha guhungira kuko baratambukaga igitero bariyeri yahari ikavuze induru iti ngabo baratambutse ntibabashaga kubona ubwinyagamburiro babiciye mu misozi babicira mu miringoti babata mu matuwarete bamwe niho twabakuye ababyeyi bacu twabakuye mu miringoti aba bose baryamye ahangaha ni amateka maremare kubivuga n'ibirebire reka twongere twisunike tugere kwa Florence iyo tuvuze ahantu abatutsi bagiye bicirwa nk'aha ngaha turi ku rwibutso ese hari ahandi hantu hazwi muri ino misozi twagiye tuvuga wenda bagerageje guhungira cyangwa se bakavuga ngo nimuze tubatware kwa runaka tubarindire aha ngaha bakabicira kwa kundi usanga abantu barahungiraga ahantu hamwe kiliziya cyangwa se bakajya ku musozi runaka hari ahantu abatutsi benshi bahungiye cyangwa se biciwe kuri ino misozi yitwavuze aho munyamazi gutyo gutyo murakoze hano aho hagurya kuri uwo musozi wa Nyabisindu aho burugumestri ugira shebuje yavukaga naho hari bariyeri ikaze cyane nta muntu wajyaga atambuka aho ngaho ngo abe yagenda ni inama yajyaga ibera mu iwabo wawe ugira shebuja iremeshejwe n'uwitwa Sebatware ubumenyi ari no muri Marawe sinzi ahantu yabarahungiye ariko mu by'ukuri hari ahantu muri amukokwe waho ntahavuye abatutsi benshi cyane abo bose barantu twagendaga tubakura abo tujyana i Nyanza abo tujyana i Gatagara ariko uwo musozi nawe wari ukomeye cyane ariho bariyeri iteye ubwoba ahandi bahungiye ni Gatagara abo twagiye dutabura nibo twagiye tujyana hirya no hino mbese Venat twunganire mu bukana bwa Jenoside kuri ino musozi ese hari ahantu abatutsi babaga bahungiye bahizeye bakabasanga no kwihagarara kuvuga tereka tube turindiye aha ngaha bakaba ari nk'imiryango nk'icumi haterane cyangwa se ingahe ku buryo baje no kwihicirwa hari ahantu bikusanyije ati twirwaneho bikabaviramo n'ibyago by'uko biciwe ahantu begeranye bari bazi ko bagiye kuhakirira urakoze ni ukuvuga ngo hari ikintu abanza guheraho hari ikintu bigeze jenoside yizemo hagati bigaragara yuko hari ababashije kwihisha
hirya no hino kuko bishaga mu bihuru bishaga twishaga hirya no hino noneho baza kuza kugira ngo bafate abantu neza batanga icyo bita ihumure iryo humure ryadukozeho iryo humure ryadutwaye abantu benshi nge n'iryo humure ryagiye mu mama batanze ihumure baravuga ngo abana n'abagore ntago babica ntibabica nibatahe nibasubire mu ngo nge rwose hano haruguru mubye ahano naho baratahutse barahaze hari ingo bagiye bateraniramo noneho kuko batanze ihumure baraje abakecuru nawe urabyumva barimo barahiga noneho bati nimutahe umujyane indi gatagara twishe mu gishanga cya gatagara na data na mama na twese twari turi kumwe mama ati kuva hari umusaza waducungiraga hafi wo kumukingo nawe ya icyo yamenyaga cyose yarazaga katubwira twagira nimugora tukajya kurya mu rugo iwe mega tumenya mu buzima bwose none hatubwira ati ese ko batanze ihumure iragenda bite bavutse ko abana n'abagore basubira mu rugo buriya ntabwo ababwira papa ati ariko muwe mwitonze kugenda bataba ari ukubashoka bakabica barata ubwo aritahira bukeye bwaho nta kindi kibazo cyahabaye ako kanya barungira babandi bagenda babona ko nta kibazo kibaye barataha batashye biba ngombwa yuko none bahita babafatiranira hahandi njye na mama yarambwiye ati tutahe navuga nti ntabwo ndi bugiye n'igendi kumwe na papa kuko numvaga data ari intare nta muntu uzankuraho mama arataha ajyana na murumuna wanjye aje ageze mu rugo akajya ahura n'abandi bose nimugoro tuza kumusura ariko iryo humure batanze ababyeyi bacu bagasubira mu mago n'abana babo nicyo kintu cya mbere wumva nabanza guheraho ngo wavuze ngo ahantu hamwe babiciye n'irya humure batanze bagaruka hehe mu miryango mu mazu yabo ahandi bagiye babicira hamwe ni ku mabariyeri barabahigaga bakabatwara dufiteho twagiye tubatabura kuri bariyeri hose zirahari ahandi naho ni na gatagara harabizeraga Imana barasengaga banuwa aba babyeyi bacu barasengaga twarabaga turi dusenga ku cyumweru tujya mu misa byawe n'ibya patekote n'ibiki byose bakabikora abo babyeyi rero bizeraga Imana noneho subira inyuma gatoya twebwe twize mu kigo cyari gatagara aba babyeyi bacu ariho barerera ari abarimu mushiki wanjye yavuze ati bagiye kubafata bakajya babashyira mu cyarimu harimo bagiraga amahirwe tukarererwa hehe muri cya kigo cyabo bigishamo ari benshi deregiteri yari uwacu wari wakurikiranaga amasomo yitwaga Karoli Buzirandanze nawe yari uwacu ni ukuvuga ngo twebwe mu ntuza byapfiraga hejuru kuko bizananga na bya bipapuro byose bandikaga ku kigihugu icyo by'iki gihe aho bibera byiza ntabwo ubwoko babishyiraho ni umwana wenyine ku giti cye bandikaho amazina n'ababyeyi babo ariko hano igatagara byarahavaga bigahita bijya bigapfira hahandi hejuru ariko ababyeyi bacu igatagara bageze gute babirwanyije niho rero twasangaga hari abafurere wa mufurere mubi wagiraga gutya wakererwa umwana akureba gutya bararebanaga burya harimo uwakureba gutya isura hari agahita gushushanya niho hahandi yabaga afite imfunguzo zipima nk'ibironka bibiri akajya gukubita mu mutwe ugasanga uravirirana wahura n'uwo mudiregiteri si ubaye iki ni furere nkubise urumva ugasanga niho hahandi bageze gute kuri rya reme ry'uburezi wa mwana ejo wumvaga yakubiswe uyu munsi ejo ntiyasubiraga kwiga kugira ngo batonge bakajya gute bakamukubita za mfunguzo noneho rero ngarutse inyuma aho ngaho wambwiraga ngo aho babiciye hamwe abiciraga hamwe naho ngaho bagendaga batuguta bakaguhiga bakagira gute naho ibintu byo kuza kuvuga ngo turabarindira aha ngaha ahantu habayeho
akantu gatoya ko yenda ndaza kuza kukavuga kagize gutusoza ariko nabwo reka mbi mpavuge naho ngaho igatagara igatagara igenocide yamaze gusa nkirangira baza bavuga bati turashaka ba bantu bacu bagiye barukuka baraza baduhigamo hano genocide abwo yagisiga yarimo wari ufite akana yarukuye muri aba bavandimwe nabo bakecu natwe twishe mu gihuru baradutwara batujyana igatagara ba baradushyiraho rwose ba mu kigo igatagara baduha n'inka zo gukamunywa zo kudukamirwa baranatugabara baraduha rwose ariko ari inkotanyi zahatujyanye noneho ubwo nimba zatujyanye hano igatagara hano bari bari mu bicwa noneho bajya gutabara babandi bicwaga uko bari bazi ko twebwe ntacyo turi bugere gute turi bube kuko bari badusigiye abaturinda ariko abadusigiye nabo kuko nabo bari bakeya biba ngombwa yuko interahamwe za barwanyije zagiye ubwo ni gisifari ziranga bazahabyara imana ziragenda zari ziri igitwe zigaruka inahanga ziza zije mu kigo igatagara kudushimuta twari benshi yenda bivuga nku yesi twari benshi abana abakecuru abasaza abaki tumaze kumenyera badukamira mata baduha icyo kurya cyose turangije tuye kubona tubona mu gitondo cya mu gitondo nk'uma saa ya saa yasambiri handa abantu baba batetse icyayi bagiye kunywa tubona igitero cy'interamwe kije kudushimira n'amasasu menshi n'imbo menshi pe noneho abasirikare bari baturinze bari bakeya aho baciye bababwira ngo muhunge abashoboye kugera gute kwiruka bariruka ariko babakecuru babana ntabwo twari kwiruka twari kwirukanka gute dufite amasasa ariko turasa abamugaye bari bahari bangije ubwo ba data na data niho yaguye basimbuka ibigo ikigo cya gatagara biruka barabarasa ubwo bagenda batyo na bakuru banjye bararukutse bariruka sederi imisozi barawunyanye igihe bagenda ubwo zantiramwe ziraza ziradufata zidufashe bamwe zibiciraho abandi ziradufata ziratujyana ziratubuhuza mbega ubwo zaratubuhuje zaratujyanye baduhaye abasirikare bane n'imbunda barababwira ngo nimutware bano bantu nimugeraho mukumva inkotanyi ziturashe namwe mubarase batumanukanye ura uyu musozi wose wa gatagara batujyana za gitwe batujyana igitwe tugenda dusanga imirambo ya babandi bageragezaga gusimbuka bahunga bapfuye noneho twebwe abo bakomezanyije n'abana n'abakecuru abagabo bari bafite intuza twageraga mu nzira bo bakiruka bakihisha bakiruka ubwo twari umurongo muremure abasirikare bari inyuma noneho umwe y'umugabo washirikaga ubute ubwoba yahitaga aca mu gihuru agahita agenda noneho bakagomeza bakadushorera gutyo kandi ubwo twagendaga tubyigana kuko bari bababwiye ngo nimubajyane nibaturasa namwe mubarasa abari bagize rero bashoboye bagendaga hehe bagendaga imbere kugira ngo nibaza kurasa yenda batakurasa nibyo twibwira ariko twarakomeje turagenda nta muntu bigeze bavuga ngo barakuramo mu nzira abo basirikare baratujyanye twagera ahantu ku murima wa karoti bakatubwira ati dore tubatwaye mushonje n'ibisheke nimuce ibisheke mugende murye turagenda abakecuru bananiwe bahetse abana harimo bari baravunitse bigenda
njyewe nari ngize nari nagize mfiteho n'imbaraga gato nabwiraga hari uwo bita Emerita umugore wa Geregora kuko yari yambwiye ati dore twara abavandimwe tugende dore mama we yarapfuye tugende nitugera aho tugera tuzajye twibanira tuzagarukana ngo turangije ubwo tugeze twaragiye tugeze igitwe niho aho bantu baguye nta handi hantu bigeze badukuramo ngo bice umuntu nabo basirikare baraduherekeje baratujyana batujyana ntawe bigeze barasa kwageze naho muri ntuza yabo muri defense yabo aho babaga baduha n'ibiryo baratugaburira nuko bamwe tutabiriye kuko byari byo ku rugamba byaragaze ntabwo twabiriye ariko baratugaburiye baduha amazi barongera baratubwira ati noneho kuko twageze hariya noneho twumva inkotanyi zirimo ibaze twageze ku teme rya mpanga turiyenzeho gato inkotanyi zirabarasa twumva urugamba rwakomeye nimo barasa amasasu badukurikiranye abo basirikare batubwira hari uwabwiye uwandi ati abo bantu nimo barasa mubihure mubakomezanye bagende tugeze muri defense batubwira ati noneho ngaho nimukomeze mugende noneho tugeze mu nkomero twarahageze tuhasanga abari bavuye inahanga ari interamwe naho bagize gute barahahungiye tuhageze ubwo twivanga nabo turagenda tugeze igitwe twaragiye tugeze harya igitwe baca umurongo muri bari mu ntuza mu muhanda gutya baravuga ngo umututsi ata umututsi cyari hari imodoka y'ikamyo ikamyo mbega amabuye yakuzura rwose ikamyo pe menshi ubona kubaya bayasutse bashaka nka kwa kundi kamyo ibona isuka amabuye bashaka nko kubakisha twarahageze baravuga ngo uzi ko ari umututsi yicare hariya uzi ko ari umuhutu akomeza agende ubwo babakecuru n'ababana twe turi kumwe abakecuru bari bafite abana babo mu ntoki tuhageze abakecuru batangira kwivangura bajya kwicara bicaraga kuri ya mabuye batangira kwivangura noneho njyewe mu gihe nshidikanya njya ngira ngo mbakurikire umukobwa wari undi inyuma abona nimo ndashidikanya burya ni Imana iba ikiri umunsi w'umuntu uba utaragera niko njye navuga ngiye kumva numva ambona afashe akaboko gutya arankomezanya ndetse ngeze hepfo gato nk'uko nagera kuri iya nzu ndongera ndamwiyaka kuko nari nzi ko hepfo yacu hari abantu bavuye n'abahungiye ndavuga nti reka nsubire inyuma njye kureba ba bantu bantu noneho ngarutse ngeze aho mbareba gutya mbona batangiye kubicisha baterura ya mabuye biceho bayatura yumvikane ko iyo nsanga bakiri bazima bicaye nanjye nari kuza nkicara ariko natungutse gutya barimo babica ubwo nta kindi nakoze nahise subira inyuma ndirukanka ubwo ni aho nageze naciye hose nagiye nca muri ibyo bigeragezo nabivuga bukira bugacya ni byinshi cyane rwose ariko aho hantu wambwiraga ngo ahantu hapfiriye hamwe ni Gatagara n'aho hantu kuko aho hantu naho hapfiriye abavandimwe benshi reka Mariya hari icyo ushaka kutubwira yego ku rusengero rw'impanga niho uwo muringoti wari muremure cyane cyane twakuye abo babyeyi bacu niho babashyize n'abavandimwe bacu n'abandi tutazi bahungaga baturuka za Nyamiyaga benshi niho baguye noneho ikindi nkomojeho cyane cyane kijya kitubabaza aho Venanti avuze kuri bariyeri y'igitwe imbere y'ibitaro nk'uko abivuga abo babyeyi bari bafite abo bana babo n'uwo musaza wanjye nahoze nkubwira witwe Evariste n'uwo mwisengeneza wanjye nabo niho baguye batarataza nyine bahunga kuko bari bazi ko hari umusozi bavukaho bagiye kuwucika ariko mbona ko ibyo bintu koko bari barabiteguye kuko igihugu cyose cyari cyaragoswe baguye kuri iyo bariyeri iyo y'igitwe nyine niho babiciye ariko bijya bidutangaza
nk'umuntu nk'uyu Venanti we wahunze abirebesha amaso ayo mabuye avuga ntiyarazi ko yarari mu yufose koko nk'uko abivuga icyo kirundo cy'iyo modoka nk'uko abikubwira niko twayikuye mu yufose babageretse hejuru ariko bijya bibabaza nk'iyo umuntu ajya hari akidegembya yaburana mu rubanza akabihakana ngo bafobya umuntu bishoboka ko babatesheje agaciro koko birumvikana ariko byibura nkamwe babanyamakuru koko mutubera abavugizi intimba yo turayifite nta nubwo izanashira ariko bareke guhora batubabaza batujomba nibikwasa birababaza ngo bafite abavuka koko bababuranira umwavuka agatenyuka gahagara hari akavuga ngo banyakubahwa ngo umuntu yashobora ate kumenya umwendo umuntu yari yambaye imyenda twari tuyizi ubwo rero rwose igitwe barahahungiye bari benshi benshi kwiyo bariyeri nkuko Venanti yabivuze koko twahasanze amabuye babageretse hejuru mu yofosi batarataza bari benshi bagiye bahunga batarataza henshi na henshi twagiye tuhabakura ku mabariyeri mu matuwareti haguye benshi murakoze wenda se ugifite mikoro hano ubundi mu buhamya bugiye butandukanye hari ahantu ubona bakakubwira bati ibintu byerekana ko ibintu byari byabaye ibibazo koko n'umuco ugacika naho ubona n'umubyeyi abagore abakobwa nabo bagiye kwica cyangwa se abo batice bakavuza induru cyangwa abo batavugije induru bakabana gucuza ibitenge bakabitwara batagenda ugwa ahandi ababyeyi abagore bo muri kano gace turimo babaye abo mutima bose cyangwa harimo abayambuye icyo cyubahiro barica banagira nabi reka reka ubwo se aho batenyukaga kuvugiriza ababye ntabwo babaye beza ari imyaka barayisahuraga bumvaga ko naka bamufashe ababyeyi bakadukira urugo rw'umuntu bagasahura imyaka bakajyamo bagasahura bagakura wifuza ko umuntu abaho ntabwo wajya mu myaka ye uvuga uteje azarokoka abone icyarya ari abakecuru babacuzaga imyenda abantu bose abakecuru nka mama nk'igitenge barakimwambuye kuko yaguye ku rusengero rw'impanga rwose igitenge bavugaga yuko bakimwambuye bamwicanye yambaye ijipo yari akenyereho igitenge ntabwo twavuga ngo abagore babaye beza kuko ntawe bakijije nta nubwo bakijije bagenzi babo ntabwo bigeze baba beza hari icyo France ashaka kutwongereraho murakoze ntabwo navuga ngo ababyeyi bitwaye neza bareka gucuruza bagenzi babo ntabwo nabivuga ntabwo ababyeyi bitwaye neza cyane ndahera nko kuwitwa Tereza wo kwa Buruno ariwe uko bizaba Buruno ari umwarimu i Nyakabuye yiyobora n'ikigo cya Nyakabuye mu by'ukuri yafashe umubyeyi mugenzi we n'abana be abana be yafashe umukobwa ikijya bwa mbere amushyira mu nzu baramufungirana aba umugore w'abahungu be ibyarangiye baje kubica babatabuye ahantu kwa Rutembeza muri toilette Rutembeza ubona yari umututsi ikindi cya kabiri arongera afata mama wabo amuhungiyeho ngo uwitwa Nyensi ngo aramufungiranye amushyize mu nzu ariko ntabwo yaretse kumucuruza mu by'ukuri uwo muntu 1945 yari ku musozi yambaye ubusa ariko avuye mu nzu yo kwa Buruno umva rero ko iyo ababyeyi bagira uwo muntu Tereza baragiriye neza uwo mugenzi we murakoze ubwo rero ntabwo navuga ngo ababyeyi bitwaye neza ikindi ni inama nanone ugira shebuja yaremesheje hano kuri porogaramu hari bariyeri ari uvuka aho i Remera ari wayoboraga hano hari komine Kigoma noneho aremesheje inama abwira abaturage bose n'abo bakecuru bose avuga ngo mwese uko muri aha ngaha muraziranye ngo murebe arebane murebe ko muziranye uwitwa Mushorongabo akajya ababwira ngo mugakombe hubika ubwo ni ukugira ngo agire ate ababone ukuntu babatwaramo bose abatutsi bose niho bahise bagaragarira n'abo bakecuru bose niho bagiye babakura ni uku nguku rero Tereza yagize ate ntavuga ngo yitwaye neza nta neza yitwaye then hari icyo kutongeraho hari icyo nabonye nakongeraho muri kiriya gihe ubu umuntu bwari bwarangiye bwarashize
ikintu nkubwira ko ababyeyi ababyeyi buriyo tuvuze umugore tumwita umubyeyi nabo batitwaye neza iyo ubona umwana nga w'umuturanyi mugenzi wa mwa mugenzi wawe muturanyi twari abana hari harimo abari munsi yakaga kubona akagaruka kana utafata ngo ufate n'agasahane ube wanamukabuye icyo nicyo bita gutakaza ubumuntu nta bumuntu bari bafite iyo ubona wowe ina ibyo bintu birabaye genocide irabaye wirukanye mu nzu y'umuturanyi wawe wari ufite ugiye kuvanamo kumusahura uri umubyeyi noneho warangiza wowe ubwawe n'abana b'inshuti n'abavandimwe ntube wavuga utereka mfate naka ubu ngubu ndebye abana bapfuye inaha abo badamu nshaka kukubwira barahari benshi batahigwaga iyo umudamu umwe yaza kugira gutya agafata akana kamwe kamwe akagashyira mu nzu haba hararukutse abana benshi cyane urugo rumwe abadamu bari bari inkinda batahigwaga yaza gufata umwana umwe bwaba umuntu bakibufite kavuga ati ndafata akana kamwe ndagahisha genocide iba yararangiye kuri uyu musozi tukaba turi benshi none baba bafite ubumuntu gute hari ingo baturanye zaze zifite abana b'ibitambabuguru nta bumuntu bari bafite bari babwiyambuye ahubwo ubu ngubu icyo dushimira leta y'umwe nuko barimo batwigishije ubu barimo barashyira imbaraga nyinshi cyane mu kutwigisha ubumwe n'ubwiyunge baratwigisha ndi umunyarwanda baratwigisha ndi ubunyamuntu aho buturuka naho uva niba ubona niyo mpamvu ubu turi kureba tukabona ubu twariyunze twatangiye kugenderana rwose ibindi ibyo byabaye sibye ntabwo twavuga ngo ni hari burya hari ntabyera de harimo abakibifite byo kumva umwana w'umuntu avuze ijambo kandi ibyo bintu hashize imyaka 26 mu by'ukuri rero ababyeyi baba mama muri aka gace kacu nabo ntibitwaye neza iyo baza kwitwara neza haba hararukutse abana benshi bitambavuga reka tujye icyo ushaka kuvuga ku bamama cyangwa dufate indi ngingo iyo tuvuze nk'ibyuzi imigezi iyi misozi twavuze hari ahantu mwigeze mukura abatutsi baba barajugunywemo cyangwa se mushyiraho indabo kubera ko wenda ari imigezi cyangwa se ari ikiyaga ku buryo muri tuno dusozi twavuze nabyo abatutsi baba bariciwe katwumve anikoze hari icyuzi aho twita ngo ni ku cyuzi cya Nyamagana cyangwa icyuzi cya Dibwa ni uvuye hano uba ugana i Nyanza hari nk'ibirometero ngira ngo nka 6 icyo cyuzi cyajugunywemo abantu bacu nabo benshi ntabwo rero twabashije kubakuramo ahubwo igihe kigeze cyo kwibuka turaza tugashyiramo indabo numva ariho hantu mu mazi numva ari cyo cyuzi kiri hano cyonyine kiri hafi aha ngaha cyashyizwemo abantu reka mpite nkomerezaho mbaze wenda turungikanya ni ingingo twafatanya ni igice giye niti ikisanamitima ni uburyo tuba dutanze nubwo ari ubuhamya buba bugaragara ariko ni igice nakita ko ari cyo kwibuka dufatanyije uko turi bane uko muri bane hano muri ino misozi yose twavuze hari imiryango y'abatutsi yishwe ikazima mwa bamwibuka irahari yewe twagenda tuyibukiranya ni n'uburyo bwo kuyibuka nko kuri uyu musozi wa Nkenda haduhagaze nabona urugo ruri hepfo ahangaha kwa Munyabitare Stefan afite umuhungu we witwaga Munyabitare Alphonse yarazimye hari musaza wanjye w'imfura y'iwacu witwaga Gasinzigwa Rugasiyane umuryango warazimye hari hirya aho bitaga kwa Karibana mwanyibutse izina rya Karibana Staratoni naho harazimye naha Maria agakomeza akatwibutsa abandi bazimye
ahandi hazimye ni umugabo witwa Loyizi mubyara wanjye ubyarwa na Masenge naho harazimye na murumo nawe Gerard naho harazimye ahandi kwibukiranya kwibukiranya witwa Karemera Aloyizi haruguru aha naho harazimye hazinje ni hehe ni uhereye bo umugabo ushema yitwa ndera hari umuryango wazimye ariko sinibuka izina rye umuryango urasima neza ahandi hantu muri Remera nibuka hazimye na hantu yitwa kwa Matayo ahandi hantu numva nibuka nanone ni kwa kwandi bino na Filipo bya mahire kwandira kwa gusa nuko ntibuka ariko harahara aho hantu kuko twajyaga dukunda kugenda yo cyane hari abana bitwaga ba Kantengwa bose mu muryango warazimye nta muntu n'umwe wasigaye nuko ngo aho ahaje imiryango yagizima irahari irahari ni henshi kuko buriya nka ari wacu hari data wacu yitwaga Rubayiza Yohana bamwicanye n'umugore we n'abana be babiri hari aho bitaga kwa Veronica nuko ngo aho hantu tujye nabwo twa umuntu yahita hibuka ariko harahari imiryango yanjye cyane reka ngire ku gice cyenda gusatira igisoza ese kavugaho kuri tuno duce twavuze kuri umusozi wa Nkinda naho handi twagiye tuvuga hakikije hano tuvuga ko ijwi ry'inkotanyi ryahageze mu aya matariki kurya bwa ngo abantu batangiye kwegerana ese babegeranyirije hehe mu buryo no twavuga ngo bari barukotse final neza abarukotse bagiye ahantu hamwe mu aya matariki inkotanyi zivuze ziti amahoro ntimugipfuye urakoze ngiye aho hantu niho ninge ndumva icyo kibazo ngiye na ninge ugomba kugisubiza niho hahandi nakubwiye badukusanyirije igatagara akurumva igatagara mwari havuye n'abatwara bajya kubicira hiryiriya igitwe noneho ijambo ryihumure nyuma y'icyo gitero final mvuga muti twatashye hano mwa abantu babajyanye he inkotanyi zibarukuye birangiye neza abavuye hano bagiye mugandamure badukusanyirije mugandamure ibugesera noneho tuvuye imugandamure tujya ibugesera tuvuye ubwo harimo abako abagiye bagera bugesera bagera ku ruhuha twavuye ku ruhuha abanyuma twavuye ku ruhuha tugaruka muri aka gace kacu niho numva urugendo rwo kuvuga ngo rwi tugarutse mu ngo zacu naho ngaho ngumva rwararangiye twavuye abo ari abwo badushyize igatagara barahava bagiye imugandamure bagiye ibugesera bagera ku ruhuha bagarutse rero bagaruka mu ngo zabo yego reka dusatira gusoza reka tuvye ku nzibutso buriya hantu bahitamo kwashyira urwibutso kwerubukana bwa jenoside ese abantu bo muri tuno duciye bashatse kugira ahantu bajya gushyira indabo kuko hari abatutsi bagiye bicirwa ahantu ntimubashe kubabona ni ibintu bitoroshye twigeze no kubivugaho hari ahantu hari inzibutso kuri ino misozi mugenda mugiye kubibuka mwibukira hehe ururabo murushyira hehe hano kuri ino misozi nakoze kuri uyu musozi dufite urwibutso duhagazeho ariko tukagira n'urundi rwibutso hariya hasi kuri progre hari na bariyeri ikomeye noneho tukagira n'urundi rwibutso ruri Gatagara aho ikigo cya Gatagara cyaduhaye tuhubaka urwibutso tukagira n'urundi rwibutso Inyanza navuga ko dusa naho dufite inzibutso nkenye ariko rubitse abantu benshi ruri Inyanza akaza urundi rwa Gatagara ndetse akaza n'urunguru akaba n'urundi rwibutso ruri hasi hariya ku muhanda aho hose rero turahibona kuko habitse abantu bacu
ari Nyanza hara bacu bavuye hano bibagwa mu nzira bagana Nyanza barahari bashinguyeyo hari abandi bajya mu Gatagara hari nabandi barahangaha ndagira ngo dusatire aho twasoreza nabyita kare gice cyo gutanga isomo kugira ngo ibyo twavuze genocide yakorewe abatutsi yagiye kugiramo nyirizina kuko ubumuntu nkuko Vena yigize kubivuga busa nk'ubweyutseho ariko imyaka 2017 ishize genocide ihagaritswe Rwanda rukabohorwa niyo nabi rwose iri kugenda ivaho dukubura dutanga amasomo reka mpere kuri Vena Vena wari mutoya ari kubona yuko abantu n'abajene ubwabo baricaga kabona bafite imbaraga abajene imyaka 2025 2023 izo mbaraga ariko ubu ngubu abajene bari mu mirimo imbaraga zabo bazikoresha iki kugira ngo imbaraga za ziriya mbi izaba ubu ngubu nziza bazikoresha iki nushaka kufatire ku bajene batari mu mujyi abari mu cyaro hirya no hino imbaraga zabo bazikoresha iki muriya ikintu naheraho iki gihugu cyacu cyaciye mu mateka mabi cyane gica mu mateka y'abanyabwenge navuga abanyabwenge babanyabwenge basa nkaho bashaka kwigira imana bafata umuntu bamuhindura inyamaswa kandi koko burya inyamaswa barayica mu mashuri nibahere mu mashuri abigisha bigisha abana umuntu icyo ari cyo bigisha abana umuntu icyo ari cyo umubyeyi yicare mu nzu iwe yigishe umwana we yuko kanaka ari umuntu u Rwanda ubuyobozi bwacu bukomereza aha ibyo bitabo babisohore izo mbaraga bazishyiremo mu kwigisha abaturage bacu kuko twebwe ubu ngubu ngewe nshobora kuza nk'ubu ari ibintu bagiye badushyiramo bakavuga ati ubumwe n'ubwiyunge tugahurira ahantu iyi koroni itaraza mu nteko y'abaturage kabanza agaca akantu k'akaganiro katwigisha ubumwe n'ubwiyunge rwose byo tugiye kubigeraho ibyo bintu nibikomereza ahangaha kuko naho tugenda hano twe turi mu cyaro ariko mu cyaro turatabarana mu cyaro turakamirana ubu bya bintu bitangiye bya iyi myaka ishize n'ukuri ifite ikintu yakoze kuko ubu ngubu ngenda ndagutangaho nditangaho urugero nta mukuru wanjye duturanye nta data wacu duturanye ntawe abo bantu bose turi kumwe duturanye ni baba ni nabo bavuka kuri baba babyeyi bakoze iyo genocide ariko kuko twe duhari twagiye hamwe ubu ngubu nta kibazo dufitanye turahahirana turatabara mbega muri rusange twebwe ubumwe n'ubwiyunge twebwe dusa nkaho twabugezeho muri rusange rero rwose igihugu cyacu nigikomereza aha nuko hatajya haburamo yenda sinzi ukuntu bavuga harabona njya numva mu hanze ngo bapfobya nimba n'abandi bagenda baboneka bapfobya ariko abo ngabo nabo icyo nabavugaho burya baravuga ngo agaho kari ku wundi karahandurika nta n'umwe wigeze apfusha umuntu muri abo ngabo babivuga ashobora kuba nta muntu wapfushije umuntu urimo ashobora kuba nta muryango afite waba warazimye ashobora kuba nta gikomere afite nk'ubu ngiye sinikorera ijerekani sinshobora kuba nakwikorera ibiro bingahe kubera iki bankubise mu mutwe mfite cya kintu nawe rero uwo muntu uvuga ngo nta jenoside yabaye ni uko nawe nta gikomere afite yaba afite icyo gikomere yamenya jenoside icyo ari cyo ariko igihugu cyacu gikomereza ahangaha ubuyobozi bwacu ntibukomereza ahangaha
murakoze kuri nyakwa Perezida Paul Kagame wari uyoboye Inkotanyi n'ubakaba ari Perezida w'u Rwanda ubereye ku ruhembe ibyiza byose turi kugeraho ubundi wowe niki wamubwira ntabwo aburi ijambo rishimira umukuru w'Inkotanyi yewe murakoze ndamushimira cyane n'ukuri ibintu yatugejejeho ni byinshi yatahaba ntabwo ibyo tuba twarabigezeho ndamushima cyane birambuye kuko abanyarwanda twese tukabaye bavandimwe nta mucakubira kirangwa muri uru Rwanda rwacu twese tukabaye abanyarwanda kimwe murakoze kangere kwa Anita nkorera akanalize agasesengura cyangwa se sesengura ariko naye kugira akantu hadi hagasozwe kabazeho kwitwa Ntinda undebere hirya hano n'utundi dusozi Ntinda ya 94 n'utwo dusozi duturanye mu marira mu miriro mu masasu macumu mu muri ntampongano na Ntinda yaka kanya ni imisozi nyuma y'imyaka 27 hari icyizere cy'uko aka gasozi kazonya kagatoha ni imisozi cyangwa nta kigenda birashoboka nk'uko mugenzi wanjye Venane yabivuze uyu munsi kagasozi koko nk'uko kareba kari gatuwe wenda bari bagatuye se bo bazagaruka ngo bagature ariko turahari wenda ntituzagera ku rwego rw'abari bahari ariko iyo tureba abaturanyi bacu tubona hari ikirimo gikorwa hari igihinduka uyu munsi ntabwo ushaka umuhinzi ngo umubure uyu munsi ucyuje ubukwe arabatumira bakaza natwe badutumira tukabwitabira hari igihinduka ni buhoro buhoro ariko gahunda ya leta yo kugerageza kudusana imitima kugerageza kutwigisha umwe n'ubwiyunge hari ikintu kirimo gihinduka ni buhoro ariko bizaza njye mfite icyizere ko bizaza kuko ibiganiro duha abana bacu mu ngo birabafasha ibiganiro baduhera abana ku mashuri biradufasha n'iyi korona itaraza nk'uko Venante yabivuze hari iyo nteko ugasanga inteko zateranye nimugoroba uwagize ikosa bakamuvugiraho ngaho hari igihinduka twashimira Perezida wa Repubulika cyane kuba byonyine yarayoboye ingabo zahagaritse Jenoside ntabwo narangiza ntabivuze ikintu gikomeye ntabwo twese twakabaye duhagaze aha ikindi akazana nabyita njye mvuga ko ari impano afite ikintu cyo kunga abantu bicanye sinzi niba hari ahandi cyabaye ariko tubona bigenda biza buhoro buhoro nyuma y'indi myaka 27 njye ntekereza ko hari aho igihugu kizaba kigeze harimo n'aka gasozi kacu tugere kwa Maria witeranywa na nyina wa Jambo murakoze mu gaturika niho bakunda kugira indirimbo ivuga ngo nagushime ngo nabuzwa n'iki kugushimira nyagasani se ninde wareka gushimira Perezida wa Repubulika koko bitewe naho twari turi n'ukuntu twari mu bwigunge utambuka bakakuvugiriza induru wumva ko umuntu bukuvuyeho ko kutazongera no kuba umuntu ubonye imiryango yawe igushizeho wibwira yuko nta n'agaciro uzongera kugira utambutse ubonye urokotse ariko tukagira umubyeyi Perezida wa Repubulika akongera akatugaruramo ubumuntu turamushimira ahubwo nuko tutamubona niba twamuhobera sinzi icyo twamukorera umva gusa mwebwe mugiye mutubera abavugizi ni umubyeyi mwiza yadufashe mu mugongo nta n'uwari uzi ko umuntu yabyara ngo umwana we ajye kwiga bitewe n'amateka twanyuzemo ariko ubu rwose abana bacu bariga nta kibazo turamushimira iteka ryose tuzamujya inyuma Imana ijye imutukomereza imuhe imigisha y'iteka murakoze turi ku musozi wa Ntinda harimo n'inkindi reka mbashimire cyane mushimire Vena mushimire umubyeyi Florence Anita na Maria ubundi kuvuga ubuhamya bisaba rwose umwitozo ukomeye
kubera yuko ubuhamya bwa Jenoside yakorewe Abatutsi kongera kugukurura bakagusuza muri bya bihe bishaririye bya bihe bikomeye. Ndabashimiye ko Imana yabahaye izo mbaraga, tukavuga amateka tukanasoza dutanga amasomo yo kugira ngo ikibi rwose gitsindwe, twongere tubumwe, kuko inabi irahombya ni ibintu bibi cyane. Twimakaze ibyiza, niyo masomo musorejeho. Dushimiye inkotanyi zahagaritse Jenoside zikabohora u Rwanda, zigaca yongo y'urwango n'amacakubiri n'ironda karere. Tugize ubuhamya bwigisha kandi bwongera no gusana imitima. Reka rero dusoza tugire tuti abo kuri umusozi wa Nkinda n'imisozi yindi bituranye mu karere ka Nyanza n'u Rwanda rwose, abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, mwimpore mukomere, ejo ni heza. Ubwo turi mu Rwanda rwiza, dutozwe ibyiza, twigishwe ibyiza, ya nabi zabura burundu, hanyuma ineza iganze, tugubwe neza, duhorane umunezero, bibe n'umurage turagabato. Ndabashimiye rero, mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Mwakoze.